hari ukuntu umuntu ubwo aba adakijijwe ariko ibyamunaniye agashaka kubyikoreza urubyaro yabyaye, ugasanga umuntu ntabaho mu buzima bwa gikirisitu ariko mu gitondo arabyutsa abana ngo bajye muri nibature, arabyutsa abana ngo ku cyumweru bajye gucuranga bajye gusenga, noneho bakabikora kuba igitsure cy'umubyeyi cyuko ashobora kubamerera nabi. Bakaba bati papa nadusanga hano tutagiye kuririmba aratwica, reka twirukanye tujyeyo. Ariko bakaba bati turirukanka tujyeyo kubera ko aradukubita, amahane ntimuyazi, bagatinya amahane. Noneho ukazasanga dufite urubyiruko rwinshi mu rusengero ariko mu by'ukuri rwahunze ibyananiye ababyeyi. Bene ako gakiza rero iyo ubashije umwana ngo wakijwe ryari, ati njye navukiye, twe turi abantu b'imbere bikunze kuba mu matorero, njye navukiye, ati buri kundeba ndi umukatolike wo mu maraso, narabyonse, ndi umwangirikane wabyonse kuva kera, ndi umupantekote, nsenya mu rusengero rw'impano z'umudo. Ugasanga afite referanse z'uko yavukanye agakiza, ariko ntabwo ari ako gakiza. Nagize ngo mvuga agakiza noneho gashobora gutuma umuntu abaho kuko akubaka urugo rukomeye kandi bivuye mu gakiza no mu mbuto z'agakiza. Ya bakunzi ba Ubuntu TV, twasuye umugabo hano ugiye kutwibwira, akatubwira amazina ye, akatubwira icyo akora, akatubwira mbese ni muntu ki. Karibu twibwire, tubwire amazina yawe. Ese Theo wenda hari abamuzi, abamwumva kuri radiyo, hari abamubona kuri YouTube, Theo ni muntu ki? Urakoze cyane, banje gusuhuza abo tugiye kuganira bose. Theo nitwa Ndayishimiye Theodore, umugabo mfite abana 3 n'umudamu umwe. Ndi umuvugabutumwa, ndi umukristo, ndaharanira kujya mu gihugu cyo mu ijuru. Ndi umunyamasengesho, ndi umuhanuzi n'izindi mpano Uwiteka yagiye angabira, harimo iyo kunga abantu, guhuza abantu, guhugura. Imana yampaye impano nyinshi, ariko ikiruta byose ndi umukristo. Urakoze cyane. Theo rero abantu bamaze igihe kinini cyane babona ibintu, babona video nyinshi z'ubutumwa bwiza wagiye utambutsa kuri YouTube. Abantu bakibaza bakatwandikira gatoza, se uyu mugabo ko tumukenera, ko yadufasha, ko yadusengera, ko yagira Theo ubundi asengera? Theo afite itorero, ni bishop, Theo ni apotre, Theo ni pasiteri, Theo ninde? Urakoze cyane. Abantu benshi uretse no kubyandika ariko banarabimbaza, hari n'abamamagara bakabimbaza. Theo rero ntago ndi pasiteri, ahubwo ndi umukristo mu itorero rya EAR Anglikane, nsengera i Kabuga. Ndi umukristo usanzwe ariko nk'umuvugabutumwa bwiza kuva mfite imyaka 22 natangiye kuvuga ubutumwa bwiza, ariko nanavuga ko ariho nabyawe ubwa kabiri nkamenya Imana ndetse nayikansaba kuyikorera. Nakoreye ahantu henshi hatandukanye umurimo, nabaye mwarimu w'itorero ndetse nkaba no mu makomisiyo yandi ashinzwe umurimo ku itorero. Uko gukora umurimo rero kwatumye abantu benshi nk'uko ubimbajije, bamwe bagira ngo ndi pasiteri, bamwe bakabinyita, ariko ntabwo ari byo, ahubwo ndi umuvugabutumwa bwiza, umunyamasengesho. Ugize uti ndi umuvugabutumwa bwiza, ndi umunyamasengesho, ariko ibyo ari byo byose mu bantu mwigisha ijambo ry'Imana ndetse munavuga ubutumwa, bifite aho bihuriye n'ubuzima busanzwe tubayeho hano ku isi. Dufite ibibazo byinshi bitandukanye muri sosiyete, mu miryango, ahantu henshi hatandukanye. Abantu bajya kubakunda kwibaza ku bintu
rimwe na rimwe impamvu zishobora kuba zitera divorce. Ubundi nkawe umuvugabutumwa, divorce ujya uyigishaho? Ese niba uyigishaho, niba hari imiryango ugize kutubwira mwaganiriye ujya ukunda kunga abantu n'iki, ese ikintu cya divorce ubona ari izihe mpamvu zaba zitera divorce? Abantu bashakana bakundanye rwose bamerewe neza, ikintu kitera divorce ni iki kurwanya uruhande? Birumvikana abantu babana bakundanye ari sheri-shushu nk'ibisanzwe, ariko mu gitondo hajya kumva abantu bari kuburana divorce nyigishaho, ndetse nakoze n'uwo muhamagaro w'uvolontaire, hajya mpamagara abantu batandukanye nkabaganiriza, bakongera Yesu agakora imirimo n'ibitangaza, bakongera bagahura. Divorce rero icya mbere nakubwira ko divorce iterwa n'uburere budahagije umwana abona mu guhera hasi. Icyo cy'uburere navuga ko iyo umwana arerewe mu muryango, akarerwa mu muryango w'intangarugero, amenya guha agaciro uwo bashobora gushakana kubera ko afite aho abikomora. Ariko nanone iyo umwana atashoboye guhabwa uburere buhagije bwuzuye, byanga byakunda yabaye umugabo, bigaragara neza ko adafite impamba imuhagije yo kugira ngo yubake urugo. Ntabwo urugero muri iki gihe turimo, umwana w'imyaka 15, 16, hariho igihe imiryango akanga kuba mu muryango, akajya kwikodeshereza, akaba ukwe, aho agahita ahindura imico. Ariko byanga byakunda iyo mico yahinduye izongera ikenerwe kugira ngo nicyagiye yarageze cyo kumubwira iki kirazira, wakwiye gukora gutya, ukwiye kwita kuri ibi. Ibyo rero biragera akabura ubimuhereza kubera ko yagiye wenyine, cyangwa se ubuzima bwamusabye kuba wenyine. Iterambere turiho, kwiga umuntu ari kure y'umuryango, gukora umuntu ari kure y'umuryango, byose bishobora gutuma umwana utamuhereza uburere buhagije, bikazatuma agira ingaruka mu kubaka urugo. Icya kabiri umuntu yavuga gitera iki kibazo cya divorce, icya kabiri kinakomeye cyane ni ukuba abantu barakoze irambagiza, mu buryo bwo kurambagiza bagakoramo amakosa menshi mu gihe cyabo cy'ubugimbi n'ubusore, noneho ya makosa bakoze bakazayubakiraho. Naguha nk'urugero rumwe cyangwa se nyinshi zifatika. Iyo usanze umuntu afite sheri we, bakabana mu nzu imwe batarashingiranwa, aribyo twita ubusambanyi ku bemeye Imana, ugasanga babayeho muri ubwo buzima, ari kujya kurara mu mahoteli hamwe n'uwo bazashingiranwa, ari kujya kubyina akarara ijoro akageza saa 8 saa 9 bagatahana n'uwo bazashingiranwa. Muri bo kuba ko bakirya ubuzima ari abasore ari abakobwa, wumva ari ibintu byoroshye. Ariko reka haze ikibazo, cyangwa se reka haze umunezero ubasaba ko bashingiranwe. Umudamu abyaye 2, abyaye 3, ntagishoboye kujya kubyina, umugabo arakomeza ubuzima yamusanzemo. Ni handi usanga abantu benshi bavuga bati ngiye ngiye guta urugo rwanjye kubera ko umugabo ari gutaha saa 8, ari gutaha saa 9, ari gutaha bukeye, ntawe ndi kubona, ndetse n'inshingano z'urugo ntabwo ari kuzitaho. Ariko wakwibaza, kare kose mu gihe ubuzima mwabayemo si we wabaye, ntimwafatanije gutangira gutaha ayo majoro? Ngibyo rero ibitera. Urakoze cyane. Hari ikintu wakomojeho uvuga uti uburere buhabwa umwana kuva akiri mutoya, ndetse n'urubyiruko
kugenda rwimuka rukava nk'aho rwari ruri mu rugo iwabo rukajya kwikodeshereza. Ese ibyo bintu nta hantu byaba bihuriye n'iterambere? Ko ubu ngubu ni ukuvuga ngo umwana ashobora kwiga akarangiza amashuri ye akabona akazi Cyangugu cyangwa se akabona akazi i Nyamasheke, akagenda hakiri kare, iyo myaka itari yagera wenda mu gihe cyo gushaka, akazajya kugera igihe cyo gutekereza gushaka no gushaka umukunzi, yatangiye bwa buzima bwe bwite bwo kwigenga. Watubwira iki kuri icyo kintu, niba koko iterambere turimo rikwiye kujyana n'uburere bw'umwana? Urabihuza ute? Ababyeyi barakora iki kugira ngo iterambere barihuze n'uburere baha abana? Urakoze cyane. Iyo urebye usanga iterambere ni ryiza, iterambere turaryishimira, ariko kandi mu iterambere hari ibintu byinshi bihita bihinduka. Nk'uko uvuze uti mbese ntibyaba biterwa n'iterambere. Ku ruhande rumwe hazamo iterambere, ariko ku rundi ruhande hazamo no guta umuco. Ndaza kugira ngo byumvikane neza. Iyo umuntu yimutse kubera afite impamvu agiye gukora, aho nta kibazo. Agiye gukora, agiye kwiga, agiye gushakisha ibindi, ibyo birumvikana. Ariko ku babyeyi, muri cya gihe umwana yari akiri mu rugo iwawe, wamuhaye iki? Muri cya gihe yari agitaha mu rugo. Buriya hari ikintu gisekeje, abantu bumva ko kubaka urugo bihera ku myaka 22 nk'uko abantu bavuga 20, ariko ntabwo ariko bimeze. Urugo umwana akiri no muri primaire, akiri no mu nda, yakwiye gutangira kwigishwa uburyo azagira urugo. Byagutangaza ukibaza, iyo umwana asamwe akiri mu nda ya nyina agakubitwa na se, agakura, iyo avutse abahanga bavuga ko uwo mwana agira ikibazo kubera ko aba yarabayeho mu buzima mama we atishimye. Iyo rero twageze igihe yarangije kuvuka, noneho umwana arahari, hari urugero rwo kwigisha abana uburyo bazubaka urugo utabibigishije mu mvugo, ahubwo ubigishije bitewe n'uko ufata uwo mwashakanye, bitewe uko ufata mama we, bitewe n'uko ufata papa we. Niba wita ku mugabo, umwana arabyirebera, ntabwo bisaba kumwigisha, arabona ko umugabo yitabwaho ari mu rugo. Niba wita ku mudamu wawe, arabona ko yitabwaho. Niba utanga kado ku wo mwashakanye, umwana arabizi ko hari umunsi wafataga kado ukabahereza, ukicarana na famiye, ukavuga ko ukunda uwo mubana. Rero icyo cyiciro, iyo umwana yakuriye mu muryango, akabona ubwo burere buhagije, akabona ubwo burere bumufasha gukomeza kubaho gutyo, rwose niyo yakwimuka akajya mu bandi bana badafatika, usanga niyo agiye kubaka urugo ahita yibuka uko urugo rwubaka, azi imirimo yaho, azi inshingano kuko bazikoraga mu rugo. Icyica rero ni uko muri cya gihe tuba tukifiteho abana, akenshi usanga mu rugo aho barererwa naho bafite guhuzagurika, ariho bafite y'amakimbirane. Urumva rero ntabwo hazavamo wa muntu dushaka, ntabwo hazavamo wa muntu muzima ngo yubake urugo rwe. Iterambere rero nibyo ubwaryo rigomba kugira icyo rihindura. Kugira icyo rihindura, hari imico myinshi igaragara kuri social media umwana atashoboraga kumenya uyu munsi, ariko kubera social media arareba ibimukwiye n'ibitamukwiye, arareba abantu barangije kuba abapagani bari kwicuruza ku mugaragaro, bavuga ko bakora uburaya, ubona ko nta kibazo bibateye. Ibyo twebwe ndetse na mbere y'ababayeho mbere yanjye ntabwo bigeze bahura n'icyo ngicyo, ahubwo twabonaga indaya yamaganwa, indaya abantu banyura hirya bakazifata, ariko ntabwo babonaga bene nk'ibyo. Iterambere rigira ikintu gihindura. Niyo mpamvu ku babyeyi tugomba gutegura abana bacu birushije uko baduteguraga mbere, kubera ko bazahura n'ibindi bikomeye biri kuzanwa n'iterambere. Urakoze cyane. Hano turavuga mu rwego rw'iyobokamana, mbese agakiza hari aho kaba gahuriye n'uburere ushobora gutegurira umuntu kuzagira urugo rwiza cyangwa se kutazigera agira divorce?
wavuze ko uri umu evangeliste, ndagira ngo duhurize ibyo bintu. Agakiza hari icyo kaba gashobora kuba kafasha umuntu cyangwa se kafasha ababyeyi mu burere bw'umwana no kumutegura kutazigera agira ibyo bibazo bya divorce. Urakoze cyane mana yanjye, icyo kibazo kiranshimishije cyane. Ubundi agakiza nibwo buzima, twe twemera ko ari bwo buzima. Agakiza ni byose, ariko hari ikintu unyibukije cyane, ntabwo ari ka gakiza gahatira abana gusenga. Ari agakiza nshobora kuvuga wenda abantu batwumva bakabyumva mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Hari ukuntu umuntu ubwo aba adakijijwe, ariko ibyamunaniye agashaka kubyikoreza urubyaro yabyaye. Ugasanga umuntu ntabaho mu buzima bwa gikirisitu, ariko mu gitondo arabyutsa abana ngo bajye muri nibature, arabyutsa abana ngo ku cyumweru bajye gucuranga, bajye gusenga. Noneho bakabikora ku bw'igitsure cy'umubyeyi cyuko ashobora kubamerera nabi. Bakaba bati papa nadusanga hano tutagiye kuririmba aratwica, reka twirukanye tujyeyo. Ariko bakaba bati turirukanka tujyeyo kubera ko aradukubita. Amahane ntimuyazi, bagatinya amahane. Noneho ukazasanga dufite urubyiruko rwinshi mu rusengero, ariko mu by'ukuri rwahunze ibyananiye ababyeyi. Bene ako gakiza rero, iyo ubashije umwana ngo wakijwe ryari, ati njye navukiye, twe turi abantu b'imbere bikunze kuba mu matorero. Njye navukiye, ati buri kundeba ndi umukatolike wo mu maraso, narabyonse, ndi umwangirikane wabyonse kuva kera, ndi umupantekote, nsenya mu rusengero rw'impano z'umudo. Ugasanga afite referanse z'uko yavukanye agakiza, ariko ntabwo ari ako gakiza. Nagize ngo mvuga agakiza noneho gashobora gutuma umuntu abaho kuko akubaka urugo rukomeye kandi bivuye mu gakiza no mu mbuto z'agakiza. Agakiza nigeze kubwiriza aha, ndababwira ngo ubundi kubwiriza abantu ngo muhinduke ukabivuga inshuro 100 birutwa no gukora igikorwa kimwe cyiza kigatuma abantu babona ko ubuzima bwawe bwabaye bushyashya, kigatuma ukaba ndeberweho. Ubundi agakiza iyo ugafashe ukagakoresha kakakubamo, ugahinduka mwuka wera akaba muri wowe, umuryango ukawerera imbuto, ako gakiza abana akaba ari uko bakurana, ukababwira uti impamvu nshobora kubaka urugo neza, impamvu nshobora gukora ngatera imbere, impamvu nshoboye ibi n'ibi, nuko Yesu yangiriye ubuntu akanyiyereka. Noneho wa mwana akaba ari uzashaka kuba nka se, arangiza agatera intambwe akajya gusenga, agatera intambwe akaba ari uvuga ati okay reka tujyeyo. Ukamujyana muri ya myaka mitoya, agifite imyaka yo kutihitiramo, ukamwereka uko mujyamo, ariko yamagugire kwihitiramo agasanga ibyo se yakurikiranye, ibyo mama we yakurikiranye rwose bibafitiye umumaro. Icyo gihe umwana akuranya ku gakiza nta kabuza gatuma yubaka urugo neza, kuko kikamwigisha ubusambanyi arabwirinda. Kandi uyu munsi ikibazo dufite, uzi kugira ngo wubake urugo warasambanye n'abantu 10, nurangiza unogerwe n'umudamu umwe, urumva icyo cyoroshye? Uzi kugira ngo ube uri umukobwa ube warasambanye n'abantu 10, abasore n'abagabo, abafatika n'abadafatika, hanyuma none usanga umugabo umwe bakwigishe ko urugo rwubakwa no kudaca inyuma uwo mwashakanye? Nuvuga ngo bari kugusaba ibyo we utigeze wirindiriza mu busore bwawe. Icyo gihe ni usanga umwe atanejeje undi, ariko kanze nse naho nanjye mbaye nkaho undi ubaza umubaza. Iyo witegereje ugasanga umuntu ari kubona ngo ntabwo nkorerwa imibonano neza, akenshi nuko haba hari ibyiza yanyuzemo. Ibyo byiza yanyuzemo kubigereranya birashoboka. Niyo mpamvu agereranya, ashaka kugereranya abagabo, ashaka kugereranya abadamu ko yahuye nabo, akabona hari ibyishimo n'amarangamutima atari kugerayo. Ariko undi wirinze mu busore bwe, rwose uwo bahuye bwa mbere aba yumva amubereye byose kandi amunogeye. Agakiza rero gafite uruhare mu buryo bwo kubaka urugo rwiza, ariko kagakiza ko mu mutima, katari kandi ko navukiye mu muryango usenga, katari kandi kabampase ngo njya gusenga, kandi umuntu yinjiramo agahinduka.
akabona ko ibintu bihindutse. Urumva rero ndahamya neza 100% ko umuntu wakuranye agakiza nyako mwuka wera akamubamo, iyo mwuka wera kubayemo bita bigaruka mu Bagalatiya 5 ko atubwira ingeso z'umwuka wera, ibyo umwuka wera akunda, umuntu uri mu mwuka wera icyo afite. Ubwo rero iyo ufite ibyo byuzuye byose urumva urwanirwa kurwubaka ute? Wababaza umuntu ufite agakiza? Wagira urukundo ruke se ufite agakiza? Waba igisambo se ugasahura umutungo w'urugo ufite agakiza? Warwana se ufite agakiza? Wakinya uwo mwashakanye se ufite agakiza? Ngenda hamya rwose ko ahubwo bishobotse urubyiruko rwose rugahita rwihindukira rukaza kuri Yesu akabaha agakiza gahamye. Rwose aho ngaho ndumva education ya mariage twaba tuyirangije abantu bayigiramo. Urakoze cyane, wavuze usoreje ku kibazo uko kintu uvuze ati abantu urubyiruko rwose bishobotse baza bakibera abakristo kugira ngo babashe kubaka ingo nziza. Mbese muri kazi bamo cyangwa se zikunze kugaragara abakristo ntago baba bari mu mubare w'abantu bakora divorce. Ese iki kintu uragihuza ute n'inyigisho zijyanye n'abubatse uburyo bategurwa kugira ngo bazashinga ingo nziza kandi zizaramba? Urakoze cyane. Buriya rero hari n'inkoresha inuza, burya abayede batindana n'abafundi ariko ntago aba ari abafundi, ariko baba hamwe kandi uhageze bambaye amajiri utitegereje neza ngo urebe ibikoresho bafite, bose ushobora kugira ngo ni abafundi, ntutandukanye abayede n'abafundi. Nuwa ngo icyo nshatse kuvuga ni iki? Nshatse kuvuga ko hari abantu babana n'abakristo mu by'ukuri atari abakristo. Kubana n'abakristo rero ushobora kuba umuryango w'abakristo ariko Kristo atari yaba muri wowe. Ushobora gutinda mu rusengero ariko mwuka wera n'Imana bitaragutinzeho, uvuga ngo ntabyo ufite. Nigeze kubwira abantu ko ushobora kubwiriza abantu inzira ijya mu ijuru wewe utayibwiriza. Ni handi uzasanga umuntu ashobora kuba bangonkorera Imana kuva mu gitondo kugeza nimugoroba, ntarye ntagira ate ntakorore nacire, ariko wareba ingeso ze ugasanga ntabwo zihwanye n'ibyo avuga n'ibyo akora. Mu by'ukuri rero sinzi ikintu bita kuba umukristo, wenda abahanga bandi tuzagenda tunabitabaza kuko simbizi uko bo babyumva, ariko nje numva umukristo ari umuntu Kristo yahinduye ubuzima, numva arubamo. Ntabwo rero hari igitabo ku itorero tugira bandikamo umubare w'abakristo, abantu bakumva kwiyandikishije muri icyo gitabo ahari ashobora kuba yaranditswe mu gitabo cy'abakristo mu rwego rw'ijuru. Ariko Bibiliya itubwira ko hari n'abantu bazaba barahanuye Uwiteka akabahakana, ntabwo ntibigeze bahanura mu izina rye. Ibyo bivuze iki rero nshaka kugarukamo? Aba bana n'abakristo n'ababa mu muryango wa Gikristo ariko badakurikiza ibya Gikristo, divorce irabishe muri iki gihe rwose, nabo yabagezeho baratandukana nk'abandi banyamahanga. Muri rusange buriya hari ikintu njya nitaho, guhaguruka neza. Guhaguruka neza bitandukanye no guhaguruka nabi. Muri kinyejana dufite abakristo bashingiye cyane ku bukristo bw'ibitangaza. Imana yadukoreye, yavuze ko izatwubakira, yavuze ko izampa imodoka, yavuze ko nzabona visa. Ugasanga rimwe na rimwe natwe nk'abavuga butumwa tukayivangamo preaching yacu akaba ariyo kubwira abantu ibyo bitangaza, ntitubahe ibisabwa byo gutanga. Wenda aho ntatandukira ngo nge ku nyigisho twakagombye kwigisha, ku nyigisho abantu bagakwiye kwigisha, ariko ikiri cyo nuko abo tubara nk'abakristo ntago bafite impamba ibahagije nk'abakristo. Iyo mpamba rero kuba batayifite nta nubwo bari baba abakristo nyawe. Ariko umukristo nyawe rwose yihanganira byose kandi ashobora gufata ikintu kitari paradizo akagihindura paradizo. Rega buriya urugo rushobora kuba atari paradizo ariko wewe ubwawe ukaruhindura paradizo.
rushobora kuba rudafite umunezero, ariko ni wowe intumwa Imana yagutumye kugira ngo uruhindure paradizo. Nibyo rero nk'uko uvuga binaca intege ku bantu bandi iyo babona abakristo nabo bari kujya kuburana mu nkiko, bari kugira ngo badivorce, ariko baba batarize neza kandi baba bataramenye uko bakwiye kubaho. Divorce rero ku bakristo baho, ariko nababa mu muryango wa Kristo, ariko ku muntu wakijijwe Kristo arimo ntago bakunda ko divorce, ntago nahamya ko divorce batungura cyangwa ngo ibazeho. Ikibazo kibaho ngaho rero ni uko urugo rwubakwa n'abantu babiri. Wakwibaza ngo mbese abantu bose batandukana noneho aba ari abantu Kristo atabamo? Yakubera ko urugo rwubakwa n'abantu babiri, umwe ashobora kumaramaza undi ntamaramaza. None se ubaye umukristo ugakora ibisabwa, wowe washatse mwirambagiza ryawe utarabyitayeho, akaba umupagani, byatuma se igihe atagushaka atagushira ku ruhande? Yagushira ku ruhande. Ariko iyo ugize amahirwe ugahura n'abakristo babiri bose ari abakristo, ibyo bituma nibura ushobora kubaka urugo rwa Kristo. Uyu munsi rero ni cyo kibazo dufite. Uburyo bw'irambagiza ntabwo buri kwita cyane ku bukristo, ntabwo buri kwita ku gihatse kubaka. Niyo mpamvu usanga uyu munsi abantu bari gukunda ubutunzi kurusha uko bagakwiye gukunda ingeso nziza. Urakoze cyane. Icyo kintu sobejeho nicyo ngira ngo narakubazeho. Uravuze uti abantu uburyo barimo kwita ku buryo bagomba gushaka rimwe na rimwe bikoreramo amakosa. Ese amakosa ashobora kuboneka igihe cyo gushaka cyangwa se cyo kurambagiza yaba asangiwe n'impande zombi, abakristo n'abandi batari abakristo? Ese ibyo bintu wabihuza ute nk'umuvugabutumwa? Wabihuza ute uburyo amakosa akorwa n'abantu mu gushaka ashobora kugira n'ingaruka mu kugira ngo babe bakora divorce? Nibyo urakoze cyane. Aya makosa rero agenda atandukana bitewe n'ubuzima bw'umuntu. Amakosa aba mwirambagiza ry'abakene atandukanye n'amakosa aba mwirambagiza ry'abakire cyangwa cy'abafite ubutunzi. Amakosa aba mwirambagiza ry'abasenga atandukanye n'amakosa aba mwirambagiza ry'abantu batemera Imana. Rero dufasha amakosa yose tukayashyira hamwe bishobora kudasobanuka cyane, ariko duhereye ku bice bimwe na bimwe. Urumva umuntu afite sheri we, bagiye gukorana urugendo rwo kugira ngo bazabane, hanyuma nk'uko nakomeje kugenda mbivuga bajyanye muri hoteli runaka. Iyo hoteli bagiyemo kubamo barasambanya ubwabo, bakoresheje umutungo mwinshi cyane, barayeho kabiri cyangwa se icyumweru, baragarutse babayeho. Cyangwa se reka mvugira ikosa, aho uzasanga umuntu yahamagaye fiancé we ati ndagukeneye wihute mu rugo ntaba ariyo. Urumva yageretseho ni ikosa, aragaje ati uze mu rugo ntaba arabariyo. Ni hano usanga umuntu yarubatse urugo yafata mission yajya hanze kubera ko wamumenyeje ko ibyaha bikorwa umuntu atariyo, nawe agahita azana undi. Wagiye wumva abantu muri iki kinyejana cyangwa muri ubu buzima asigaye ajya gusambana kubera ko umugabo yagiye hanze gakeya gusa ibyumweru bibiri, ariko ntabwo ari ikintu aba yigiyeho. Wakomeje kumwereka ko iyo abantu badahari umuntu ashobora gukora ibyaha nta kibazo. Wagiye ahita ahamagara undi muntu araza akemura ikibazo afite. Urumva iryo ni ikosa rimwe rikorwa, ni urugero rumwe rw'ikosa rishobora gukorwa mwirambagiza. Mwirambagiza ushobora kwereka umuntu ubuzima wawe utagezeho, ubuzima udafitiye ubushobozi, ukamusohokana, wajya kumusura ugatira imodoka, mukajya ahantu heza, ntumuhishurire ibyo utunze. Yagera mu rugo ntagire umutima wo kutaya kubera ko azi ko ufite byose. Ni hano uzasanga umuntu umudamu utanazi gufata ibintu neza, utanazi gucunga amafaranga make ngo ayahahishe, kubera ko ubuzima bwawe bwose wariraririye, wamwirariyeho, azi ko uri umuntu
udasanzwe ufite byose n'ibindi byose. Ngewe urugero rubaho, uzi ikintu ibyo bibyara ukabona umuntu ahembwa 200,000 akodesheje inzu 150 yo kubamo, yarangiza agasagura 50 ku mwaka wa mbere bakagerageza bakabaho. Urumva ubwo buzima ntabwo wabamara igihe gito. Yambwiye ati reka twimukire muri annex, ibi ndumva bikomeye. Hanyuma undi akahita amubwira ati ntabwo ari uko nguko, wansanye umbwiye ko ufite byose. Urumva nyine ni rya kosa ryabaye rya mbere ryo kubeshanya, ryo kutabwizanya ukuri. Abandi barakora amakosa wenda atari twagenda tubara tukavuga tuti uyu muntu yarakijijwe, akabesha ko yarakijijwe, akagira ate iryo joro wazana umudamu muri principe ze yaravuze ati ngenza asanga umuntu utanywa inzoga, iryo joro ugahita ujya gusinda. Urumva wamwihishemo. Iyo uza kumubwira ko uzinywa yagomba gufata ikindi cyemezo. Yashobora kutagusanga cyangwa akagusanga azi ko azihanganira icyo ngicyo. Muri rusange rero amakosa dukoze mwirambagiza atugiraho ingaruka. Ukabura umukobwa ukavuga uti nywa fanta gusa, yakugeza mu rugo ugakenera gufata uducupa 5 ku munsi, akavuga ati ngiye ntago nabona iyo budget, ntago nayigeraho. Cyangwa se nibwo yayigeraho akavuga ati ngiye sinigeze nsengera cyangwa nifuza umugore unywa inzoga zingana gutya. Ubwo urumva rero iyo wakoze ikosa, haba kubakijijwe n'abadakijijwe, kubakijijwe neza n'ibiki byose, hari ikosa abantu bakunze gukora. Ukabona umuntu arakijijwe guhera kuwa mbere yagiye gusenga, kuwa kabiri yagiye gusenga, kuwa gatatu yagiye gusenga, kuwa kane yagiye gusenga, kuwa gatanu yagiye gusenga, nibwo buzima bwe. Iryo ni ikosa ritakora umuntu utarakijijwe. Hanyuma mu rugo hakenewe ibintu, ariko ntigeze abona umunsi wo kujya gukora. Ugasanga batunzwe no gusaba cyangwa se no gutega amaboko kubera ko we atabonye umwanya. Icyo gihe umugore akavuga ati okay, nge ntabwo nabana n'umuntu w'inzererezi. Muri rusange ni bene nk'ayo amakosa kuri buri rugo no buri cyiciro abatandukanye. Ariko ayo makosa yose ntabwo atuma dusenya ku muntu wamenye Imana. Ahubwo ayo makosa aravuga ngo mfite akazi ko guhindura mugenzi wanjye. Uri ni cy'abantu batamenya. Intumwa yanjye ya mbere ku buzima bwanjye ni umudamu wanjye tubana. Nanjye rero ndi intumwa ye ya mbere. Ndi intumwa ye ya mbere kuko nzamenya ingeso ze nyinshi zitandukanye, mbi ni nziza, ariko ni ngewe ufite inshingano yo kubihindura byose bikambera byiza. Nawe afite inshingano yo kumpindura. Abantu rero ntibakunda ibintu bagera mu migani niho banditse arabango uhinga umutini ni urya imbuto zawo. Ikintu utahinze ntabwo ushobora kurya imbuto zacyo. Niba wari utegereje ahantu imbuto ugasanga ntihanahinze, hahinge. Numara kuhahinga utere, numara gutera ubagare, numara kubagara wuhire, numara kuhira bigeraho usarure. Abantu rero iyo babonye rwa ruzayo batararuhasanze baba bumva ko batarutera ngo rumere kandi ruzakure. Muri make nge numva ngomba guhindura umunezero mu rugo rwanjye nkawushakisha n'abandi. Nicyo mbifuriza. Naho ubundi ikosa ryose wakoze mwirambagiza uzaribona byanga byakunda muke mu kubaka urugo rwawe. Urakoze cyane. Dusoza rero iki kiganiro ndagira ngo ugire ubutumwa bwihariye cyangwa se inama utanga n'ubone nkuko wageze kutubwira ko ujye ugira igihe cyo kugira inama abantu bubatse ingo ndetse no kubafasha mu bijyanye no kubunga. Amakosa nibyo ni menshi, wavuze amakosa menshi atandukanye abantu bakora mu gushaka, ariko turagira ngo ugire n'inama abantu bitegura gushaka kugira ngo byibura aya makosa amwe n'amwe batazayagwamo. Mu ncamake rwose amakosa ya mbere nshaka ko cyangwa nagira inama, ndayishimye aba uriwe, unezezwe no kuba uriwe. Nujya kurambagiza uvuga ukuri ndetse uvuge n'ibyo ufite. Wubakire ku buzima nyabwo, utubakiye ku kinyoma. Icya kabiri, rinda ubusore bwawe kugira ngo ubukumi bwawe burinde ku buryo utononera hasi
nubwo uri muri cya kigero wumva icyo wakora cyose ibyo ufitiye ububasha, ariko ndakugira inama yo kwirinda mbere yaho, kugira ngo utandavura, kugira ngo utiyica, kugira ngo ibintu bitakuyobera mbere. Ikindi ku bantu bagiye gushinga urugo, bamaze gushinga urugo, ndagira ngo bamenye ibyiciro bitandukanye bikunze kuba ku bantu, bo bazaharanire ko bitababaho. Hari icyiciro cy'umunezero urenze, abantu kenshi iyo bamara gushyingiranwa bakajya kwenjoyinga, bakajya kwishima, ugasanga bakoresheje ubukwe ubwabo burabasumbya agaciro, buri hejuru yabo, bukabasigira ubukene, bwa bukene bakabushwaniramo. Ariko niba nta miliyoni ufite, kuki wakwifuza gukoresha ubukwe bwa miliyoni 2 udafite? Koresha ibyo ufite kandi wishimire aho ugeze, nurangiza utegure ibizaba. Nujya gukonsoma mu kwezi kwa buki, ukonsome mu buryo buri bwo. Nujya gukodesha inzu yo kubamo, kugira ngo ugire twiterambere, wifata ibyo udashoboye kugeraho, jya ku buzima ushoboye kuba wakubaka bukabuhindura. Burya gutangirira hasi biba byiza kugira ngo uzabe umuntu ukomeye ugere hejuru. Ariko iyo utangiye gutangirira kubikurenze, icyo gihe usanga ari ikibazo. Nyuma y'ibyo abo ngabo ni ukubagira inama gutyo, nkabwira ni byanga byakunda mugerageze mubeho mu buzima bwanyu, niba muciriritse mu buhindure bube ubuzima bukomeye. Ikindi mwirambagiza, wireba ibintu gusa. Abantu bose bakunda ibintu muri rusange, ariko urugo ntabwo rwubakwa n'ibintu gusa. Ntabwo urugo rwubakwa nuko umuntu afite ubutunzi, ahubwo urugo rwubakwa nuko uhuje n'uwo mwashakanye, mugashaka ubwo butunzi mukabugeraho kandi mufite ibyishimo. Hanyuma iyo wiraririye, akenshi baragusaba, bamara kugusaba ukabura icyo baha, bamara kubibura ugahunga urugo rwawe ukaruta, kubera ko inshingano zarwo zakunaniye. Niyo mpamvu ugomba gushakisha uburyo urugo rwawe byanga byakunda rwubakira ku kiriho, ku cyo ufite, rutubakiye ku kinyoma runaka ushingiye we ku giti cyawe. Ikindi ni ukumenya Yesu. N'abafite Yesu bongere babyarwe bwa kabiri, rwose babyarwe bwa kabiri, nk'uko Nikodemu Yesu yabwiye Nikodemu, akamubwira ati Nikodemu, rwose ndakumenyesha ko bibakwiriye ko mubyarwa bwa kabiri. Rero abantu ntibongera babyarwe bwa kabiri. Niba ari umukristo, abibemo ari umukristo rwose afite icyo cyerekezo cyo kuba ari umukristo uhamye. Rero inama nahereza abantu, icya mbere ni uguhindura aho bari hakaba umunezero, kandi ukubakira kuri Yesu Kristo. Yesu Kristo kuba mwemera, nakunze kutibanda cyane kuri byo, nubwo n'umuvuga butumwa uko nibazo ari ukumbaza, kandi divorce iri kureba abantu b'ingeri zose. Ariko kuba bishoboye ubakire kuri Yesu Kristo, kuba atabishoboye bagendere ku muco wacu nyarwanda utwemeza kubaka urugo neza. Numva inama ni nyinshi, ariko numva izo ngizo zaba zishobora kugira icyo zigeza ku bantu.